Nyakubahwa Minisitiri muri hano mu Buholandi mumaze kugirana ikiganiro n'abanyarwanda bo muri diaspora abanyarwanda hano mu Buholandi mwaganiriye byinshi mwabagejejeho uko aho Rwanda ruvuye naho rugeze twagira ngo nk'abanyarwanda batari bari hano mu biganiro byiza mwagize nabo babashe kuba bagira icyo bamenyaho hari kubyekeranye navuga nk'amatora azaba muri 2017 uko mu Rwanda bimeze hano mwabitanzeho ingero nyinshi mwabiganiriho niki mwatubwira kubyo mwaganiriye n'abanyarwanda ba hano mu Buholandi icyo nababwiye nuko igihugu cyacu ni igihugu cyacu ntabwo ari ibihugu by'abandi ubutegetsi bw'abanyarwanda bushyirwaho n'abanyarwanda babushyiraho bakurikije amategeko abigenga babushyiraho ku bushake bwabo icyo rero mumbajije muti bya 2017 bimeze bite ngira ngo mu byo nagiye ngaragaza mu birebana n'aho igihugu kivuye aho kigeze n'aho kigana abanyarwanda benshi mu gihugu barahera kuri biriya bintu byose ureba aho ubukungu buvuye naho bugeze aho umutekano uvuye naho ugeze aho ubutabera buvuye naho bugeze aho igihugu cyacu cyari cyarukamwe n'amacakubiri aho kigeze kisana kiyubaka byose bakabihuza bagasanga nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame akwiye gukomeza kuyobora na nyuma ya 2017. Icyo cyifuzo bamaze kukigaragaza ku buryo bunyuranye mu nyandiko bisinyiye ubwabo mu biganiro ku maradiyo ku mateleviziyo igihe Perezida wa Repubulika agiye kubasura n'abandi bayobozi banyuranye b'igihugu igihe bagiye kubasura ni icyifuzo bamaze kugaragaza ku buryo bunini cyane ku buryo ejo bundi njya kuvayo babaraga abantu biyandikiye inyandiko zirimo niza bari mu Rwanda niza bari hanze y'u Rwanda zirenga 1,600,000 icyo rero navugaga nuko iyo ni deba nziza ni impaka zubaka ni ibiganiro byubaka kandi byiza abantu bakwiye gukomeza kuganira kuko aho bigana nuko umunyarwanda yumva uko igihugu cye kidasa n'ibindi bihugu uko igihugu cye kiyoborwa uko abishaka kandi afite uburenganzira bwo kwifuza uko igihugu cye kiyoborwa no gusaba uburyo ibiri muri iyo nzira byose byatunganywa kugira ngo abone ubuyobozi yifuza so icyo nabwiraga abantu ahangaha nuko icyifuzo ubutegetsi bw'abanyarwanda ibyifuzo byabo babifiteho uburenganzira bwuzuye bigendanye rero n'amategeko bigendanye na nyakubahwa Perezida wa Repubulika basaba ko yabemerera agakomeza kuyobora igihugu nyuma ya 2017 ibyo byose ni ibibazo bifite inzira bikemurirwamo kuri icyo dukomereje kuri icyo aho ngaho abanyarwanda bafite uburyo babisaba babifite uburenganzira nk'uko mubivuga busesuye ese nyir'ubwite we nk'umuntu muba hafi we abitekereza hiki icyo nyir'ubwite abitekerezaho uwe ku giti cye ntacyo yambwiye ntacyo arambwira ariko icyo nyir'ubwite yatubwiye nk'abanyarwanda yaratubwiye ati izi mpaka nizikomeze abifuza icyo abanyarwanda bifuza nuko bagira impaka ku buryo bayoborwa nibazikomeze izo mpaka nizo zizavamo ibisubizo byifuzo bafite hariho ibinyura mu mategeko abanditse bose banditse inzandiko zijya mu nteko ishinga amategeko icyo ni ikibazo inteko ishinga amategeko izicara igasuzuma ikareba uko igisubizo cyacyo kiza hari abatabyifuza ndetse bagiye no mu nkiko batanga ibirego bivuga ngo
izi mpaka ntanubwo zikwiye kubaho cyangwa se n'inteko ishinga amategeko ntikwiye kugira uko itangira kubiganira. Ibyo nabyo biri mu nkiko bunze gozo butabera, nabyo tuzareba uko bigenda. Nubwo n'uburenganzira bw'ababitanga n'uburenganzira bw'ababivuga. Hariho noneho n'icyo mbajije uti nyakubahwa Perezida wa Repubulika nyirubwite wabitekerezaho iki? Njye ntacyo arambwira, ariko ndakeka ko ku rwego rw'abanyarwanda nta yaratubwiye ati izo mpaka nizikomeze. Nanjye ubwanjye icyo nzatekereza nzakibagezaho, ariko ntacyo yigeze atugezaho. Nzi ko yavuze ati izo mpaka nizikomeze, hari n'igihe yavuze ati nshobora no kuba ndi mu batifuza ku itegeko nshinga rihinduka, ariko ndi open ku abanyarwanda bafite uburenganzira kwifuza ko nakomeza kuyobora igihugu nyuma ya 2017, cyangwa n'abatifuza ko nakomeza kuyobora igihugu nyuma ya 2017. Atari ko izo mpaka ni impaka nziza nizikomeze, ariko kandi nanjye ku rwego rwanjye izo nizo mpaka numva zikwiye kuba zisobanura ubutegetsi bw'abaturage bukorera abaturage bwishyiriho n'abaturage. Nizo mpaka zikwiye gusobanura demokarasi nyakuri. Mwagarutse nanone kuri za media nka BBC gahuza miryango, mwaganirije abantu uburyo ari gatwitsi, mwatubwiye muri makeya mu byo mwaganiriyeho. Wero ku kibazo cyaguze miryango nababwiye ko hanze aha muri za media zitandukanye bagenda babihuza na n'ubwisanzure bw'itangazamakuru mu Rwanda, nyamara nkasanga atari ko bimeze, kuko igihugu kivuye ku bitangazamakuru byose hamwe biteranyijwe hamwe ibyandika n'iby'amashusho bitarenze bitatu mu gihe cy'imyaka 10-15, ubu kikaba kiri ku binyamakuru birenze 45. Ntabwo wahera ko hari igitangazamakuru kimwe cyagize ibibazo na n'umurongo wacyo wa w'inkuru yacyo abantu batumvikanaho, ukaba ariho wahera ukavuga ko ari ikibazo cy'ubwisanzure bw'itangazamakuru. Ikindi cya kabiri navuze ko no mu bwisanzure bw'itangazamakuru habamo imirongo ntarengwa, kuko mu mateka yacu tuzi ko habayeho RTLM, tuzi ko habayeho gahuza kangura. Biriya binyamakuru byombi nibyo byakoze ni ibintu byagiye no mu rukiko mpanabyaha mpuzamahanga ruriya rukorera Arusha. Ni ibintu bizwi ko biriya ni ibinyamakuru, akazi kabyo inshuro nyinshi cyane byakoraga akazi ko gutwika, bigatwika igihugu bishingiye ku moko y'abanyarwanda. Nini bitangazamakuru isi itashoboye kuzimya, itashoboye gutuma bihagarara kugeza muri jenoside rwagati, ndetse bikaza no kuvanwamo nuko ingabo zari za FPL zarashe aho RTLM yakoreraga, kuko ntekereza ko hari hari ubushobozi mu bihugu by'ibihangange bifite ubushobozi kuba byavana RTLM byayizimya ikananirwa kugira ikivuga. Ariko niba ari kubera ubwisanzure bw'itangazamakuru ari byo byatumye badashobora gutinyuka kuyizimya, ibyuka mu gitondo iranga aho abantu batarapfa bari bakagenda bakajya kwicwa, ibyo nacyo ni ikindi kibazo abantu bakwiye kuzabaza. Kuri rero gahuza miryango muri raporo ya komite yashyizweho yakurikiranye imikorere ikibazo cya BBC, gahuza miryango ni BBC gahuza miryango ni yatumiwe mu biganiro birebana n'uko umurongo wayo uhembera amacakubiri, uhembera u Rwanda rw'amoko, ukomeza wenyegeza umuriro w'amoko umunsi ku wundi,
yatumiwe inshuro zirenze enye cyangwa eshanu n'abaminisitiri bari bashinzwe itangazamakuru. Kandi buri igihe batumirwaga cyose bagasubira inyuma bavuze bati okay, ibi tugiye kubitunganya, tugiye kwisubiraho, tugiye kunoza, tugiye gukora neza. Biriya byakozwe inshuro nyinshi cyane ku buryo ku Banyarwanda batandukanye, ku Banyarwanda benshi ndetse umurongo wa gahuza miryango kuwutandukanya cyane n'umurongo wa RTLM n'umurongo wa Kangura ni ikibazo cyagoranaga, cyari gitangiye kugorana, kuko ikintu cyo guhembera, ikintu cyo kwenyegeza, ikintu cyo gukomeza gutyaza amoko y'Abanyarwanda wagira ngo rwose niwo murongo ishingiyeho. Icyo rero ni ikintu nagerageje gusobanurira abambajije kugira ngo gitandukanywe n'uburenganzira bw'itangazamakuru n'ubwisanzure bw'itangazamakuru. Mwagarutse no ku bibazo birebana na Ndi Umunyarwanda, hari naho mwakoze ku kiganiro cyiza ku byerekeranye n'amoko y'u Rwanda, aho mwavuze muti mu Rwanda uyu munsi nta muntu uza yitwaza ubwoko nka Seve. Icyo nakigarukagaho kugira ngo abantu tujye twishimira ibyo tugezeho muri rusange. U Rwanda rwacu ni u Rwanda ruvuye ahantu ubuhutu bwacu n'ubututsi bwacu n'ubutwa bwacu cyari ikintu gikomeye, umuntu akaba yakizira cyangwa undi yakibonera amahirwe cyangwa undi yakiziza uwundi. Nyamara n'ibi bihugu turimo ubu hano turi mu Buholandi, murebye amateka y'ibi bihugu byose mu mateka yabyo habayemo amoko, utuntu tw'amoko duto duto, abantu b'amanasionalite atandukanye, murebe Germany, murebe ibihugu byahangaha byose, ariko byarwanye intambara ndende cyane, byashyizeho ingufu nyinshi cyane kugira ngo bubake guhuza abantu cohesion, bubake cohesion ishobora gutuma barenga ayo moko, barenga utwo tunationalite duto duto, kubera ko nibyo byari bafitiye akamaro, nibyo byagiyaga gutuma barenga intambara za hato na hato z'ayo moko, bakarenga kwireba muri iyo ndorerwamo y'ayo moko ku buryo umwe yabona ikintu cyangwa undi akakibura. Kandi urabona aho icyo kibazo bakirangirije, reba nawe nk'iki gihugu iterambere rikirimo, tekinoloji ikirimo, aho kivuye naho kigeze mu buhinzi n'ubworozi, n'abantu muhura kuba yanakwibuka icyo kintu cyo gushyira imbere ubwoko bwe ntabwo bikibaho, byararangiye. Ni ukuvuga ko uko generasiyo igenda hakaza indi, iyo ndorerwamo y'amoko, iyo igihugu cyashyizeho umwete kugira ngo kitayishyira imbere, iragenda ikajya inyuma iyo mu bitekerezo by'abantu, ariko ntigume imbere. Icyo rero navugaga ko itakiri seve y'umuntu ni uko ntabwo ubwoko bwanjye bukiri imbere, sinkibushyira imbere kugira ngo icyo nshaka gukora cyose cyangwa icyo nshobora kubura gukora cyose gishingire ku bwoko bwanjye. Gikwiye gushingira ku bushobozi, gikwiye gushingira ku byo nemera, gikwiye gushingira ku bintu biri objective kandi bifite akamaro. Kandi urabona ko igihugu cyacu aho kivuye mu gihe gito cyane cy'imyaka 21, Abanyarwanda ntabwo bakigenda bashyize imbere amoko yabo, ntabwo seve yacu igishingiye ku moko yacu, ishingiye ku mashuri dufite, ishingiye ku byo dushoboye gukora, ishingiye ku byo twashoboye gukora nk'abantu. Ntabwo bivanaho ko iyo diversity ihari, ariko ntabwo biyishyira imbere ngo abe ari cyo
kindanga ngo bari cyo mbwira abantu ngo bari cyo nshira muri CV yange icyo navugaga kuri CV rero nicyo ngicyo ntabwo ari cyo kintu ngivuga ko cyangeza ku majyambere runaka cyangwa se cyanyima amahirwe runaka hari nanone ikintu mwavuze ku rubyiruko mwahaye ubutumwa abanyarwanda ababyeyi bari bari hano muti mugire mubwira abana ko icyo umubyeyi yaba arakoze nk'ikosa kitagomba kubazwa umwana mwari mukurije ku byabaye ku mateka mabi yabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi ko hari abana bamwe bashobora kugira ikibazo cy'uko bashobora kubazwa ibyo base cyangwa abanyara bakoze mwabivuga iki icyo zimfite byinshi nakivugaho ngira ngo kirumvikana igihe wubaka igihugu ushaka ko ejo hazaza haba hatandukanye n'ejo hashize cyane cyane gifite amateka nka yacu cyabayemo Jenoside yakorewe Abatutsi cyabayemo ubuhunzi cyabayemo bikomere byinshi cyane bitandukanye ni byiza ko iyo ubwo butumwa bwumvikana neza ni byiza ko umwana wanjye atazira cyangwa atazizwa ikintu kibi yewe naba narakoze kereka ari uko bifitanye isano umuntu yaba yaragize ikintu kibi akagikora akwiye kugikurikiranwaho kwa amategeko abiteganya akagihanirwa ariko umwana umukomokaho niba ari umwana w'umunyabwenge akwiye gufashwa akiga akwiye gufashwa akiga niba ari umuhanzi akwiye gufashwa agahanga akwiye gufashwa agahanga niba ari we wifashije akwiye gukomeza ibyo ashinzwe ibimuha amahoro akabikora muri make ntabwo akwiye kuzira ibyo umubyeyi we yaba yarakoze ngira ngo uragenda ukurikira mu biganiro binyuranye bikorwa hirya no hino aho abana b'abasore bagarutse mu Rwanda bavuye muri FDLR muri Congo ubu bari muri kaminuza biga amasomo yose atandukanye kuri buruse za leta ntabwo leta yigeze babwira ngo mwebwe mwari hariya muri Congo mwarwanyaga leta ntabwo muzabona buruse ibyo ntabwo byigeze biba ngira ngo urakurikira aho abantu bafunze muri magereza bafungiye Jenoside ariko umwana wakaba umuhanga akagaragaza ubuhanga mu mashuri agahabwa ziriya buruse nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyize ku ruhande z'abana bagaragaza ubuhanga bwihariye rwose itavangura itavuga ngo uyu ni mwene nde undi mwene nde abana bakaba bari hirya no hino ku ma university meza cyane yo ku isi barimo biga abandi baragarutse barimo barajya mu byo bakurikiye bagatanga umusanzu wabo wo kubaka igihugu so ibi bintu navugaga wenda ku bantu nk'aba bari aba biri ngombwa kugira ngo umuntu abigarukeho ariko ni umurongo igihugu cyacu cyiyemeje kandi ntatekereza ko uzanahinduka tuvuze kuri ku rubyiruko urubyiruko rwa rufite ababyeyi batakiriho kubera ko ari rwacitse ku icumi rya Jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se bavutse ku babyeyi babivutse nyuma bakaba mu bibazo nk'ibyo bo mu Rwanda ubu ngubu babayeho bate ese leta y'u Rwanda ubu ngubu irimo irabafata mu buhe buryo kugira ngo bakomeze bubake igihugu hamwe n'abandi icya mbere mbanze nshimire kuko umuntu muri 94 wari ufite umwaka umwe ubu ngubu afite imyaka 21 wari ufite 5 ubu ni umuntu mukuru wari ufite 10 ubu ni umuntu ukuze wari ufite imyaka 14 ubu ni umuntu ukuze abo bose icyo umuntu yakwishimira nacyo umuntu akwiye kuvuga ngo dufite igihugu buriya igihugu gifite ubuyobozi bwiza kiba igihugu gikomeye ni abo bose ni abantu
kubera ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi bari bafite hari byari gushoboka ko izo ngaruka zajyaga kubakurikirana bose bakaba generasiyo yatakaye bose bakananirwa amashuri yabo agapfa ntibige kubera ubushobozi bwo kwiga ntavurwe yageze icyo arwara ntabona hatura yabikeneye hakaba generasiyo ikurikira iy'abazize jenoside bagatakaza ubuzima n'abandi bashoboye kurokoka nabo bagatakara cyangwa se bakanapfa ariko ngira ngo tujye twishimira igihugu cyacu iyo wambaye ikirezi ntabwo umenya ko kera ariko twebwe ngira ngo dukwiye kureba ko kera aba bose ubu ni abantu b'abagabo ni abantu b'abagore ni abantu b'ingimbi ni abantu b'abasore n'inkumi twishimira twese kuba turi kumwe nabo kandi bari ku nzego zitandukanye zo kurangiza amashuri yabo barimo gutanga umusanzu wabo ukomeye mu kubaka igihugu cyabo mu gusana imiryango yabo ibyasigaye kugerageza kwegeranya guhanga imiryango mishya kureba ibishoboka byose bashobora gusubizaho bakabisubizaho kiriya rero ni ikintu cyo kwishimira cyane ni ntabwo ari abantu tugomba gukomeza ku gutandukanya tukabareba ku buryo buri hariya ku mwihariko wabo kuko ubu ni abantu dukorana ni abantu tubana ni abantu bari mu kazi ni abantu bakurikira gahunda z'igihugu nk'abandi bose ku birebana n'umwihariko wabo ari ukubera ko ari abana bacitse ku icumu cyangwa se bagiye no kukanura basanga ababyeyi babo batakiriho uwo ni umwihariko ufite uburyo nawo ukurikiranwa mu birebana no kwibuka mu birebana no kwitabwaho ku bisabwa by'umwihariko kugira ngo nanone hatagira uheranwa n'ikintu ari wenyine ariko muri rusange ngira ngo ni aho tugeze ni ahantu hashimishije iyo ureba aba bana ubungubu ari abantu b'inkumi n'abasore n'ingimbi n'abagabo n'abagore bashinze imiryango yabo ibi rwose ni ibintu bikwiye kudushimisha cyane nk'abanyarwanda bikaduha ishema rikomeye twarangiriza wenda ku byerekeranye n'ikiganiro mwatanze kuri Ndi Umunyarwanda aho mwagarutse ku ijambo muvuga muti Ndi Umunyarwanda kuri jyewe ntabwo ari gahunda ahubwo ni ubuzima bwacu navugaga ko mu by'ukuri koko Ndi Umunyarwanda ni ubuzima umunyarwanda ni ubuzima bw'umuntu bwose Ndi Umunyarwanda ni identite y'umuntu gahunda ngira ngo ururimi rwacu rw'ikinyarwanda rubwo rugira amagambo makeya gusobanura ibintu bimwe na bimwe gahunda ishobora gusobanura ibintu bibiri ari ubwo ishobora gusobanurira ikintu kigize umunsi gitangira n'umunsi kirangira twavuga ngo twatangiye dufite intego runaka none twayigezeho gahunda irarangiye iyo Ndi Umunyarwanda yo nitarangira ni ubuzima ubuvukiramo ukabukuriramo bukagukuriramo abagukomokaho bakabugusangamo bakabukomeza ni ubuzima turimo tuzi ko tugomba kugumamo tukabusigasira bugakomeza kuturinda natwe tukaburinda nyikuba minisitiri mwakoze kuma kino kiganiro ariko nagira ngo turangize ku kantu gatoya nubwo nabafashe umwanya munini mwagize muti amahitamo yacu atuma u Rwanda ruhinduka ariko u Rwanda ntabwo rwo ruzakomeza kubaho aha mwashatse kuvuga ikinya kuba minisitiri nashatse kuvuga ngo uko u Rwanda rusa uko rubaho ibyo rukora
ubwiza bwarwo cyangwa ububi bwarwo biterwa n'amahitamo yacu. Niba dukoze bibi, u Rwanda ruraba rubi. Niba dukoze byiza, u Rwanda ruraba rwiza. Ariko icyo nagereza kubwira abantu ni uko u Rwanda rwo ubwarwo rugumaho. Kuko amateka niko abitwereka, rumaze imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza. Ariko icyo rero nageragezaga kuvuga ni uko tutakwiye kuvanga ibintu bibiri, uko u Rwanda rwabaho cyangwa ntirubeho bitewe n'ibyo dukora, ahubwo u Rwanda rwabaho nabi cyangwa neza bitewe n'ibyo dukora. Icyo nashishikarizaga abantu ni uko dukwiye gukora byiza kugira ngo u Rwanda rube rwiza. Reka turangize kuri ayo magambo akomeye ariko asobetse ukuri. Mbashimire nyakubahwa ministre, sinzi niba hari ijambo mushaka kugeza ku banyarwanda bo muri diaspora, yaba hano mu Buholandi cyangwa se mu Bubiligi cyangwa mu Faransa, ku bw'iki kiganiro. Ndashima cyane aba bantu bashoboye kuza ngaha tukagira ikiganiro nabo, gufata umwanya wabo bakaza ngaha bakantega amatwi. Nanjye nashimiye inama, ibitekerezo byiza, amagambo meza wumvise bavugiye aha ngaha, mwe bayambwira kunshimira. Biriya nibyo biduha kumva u Rwanda ruri no hanze y'u Rwanda. Iyo niyo uri hanze nkanga muri iki gihugu ukabona abantu nk'aba baje kugira ngo muganire, mugire ibitekerezo, mwungurana, wumva bwa bunyarwanda navugaga burushijeho kubakwa. Niko ntekereza bwubakwa. So ndashima cyane abantu bari muri diaspora, ndashima namwe mwitangazamakuru mukomeza gukurikira kugira ngo mutange umusanzu wanyu namwe mukubaka igihugu cyacu. Ntidukomeza dutya, ntacyo jyewe ntekereza cyatunanira. Akazi ko kubaka u Rwanda ni akangaka. Buri muntu wese agatanga umusanzu we, tugafatanya, dufatanyije, umuntu wese agatanga umusanzu we, n'ibikomeye uko byaba bikomeye kose ntabwo byatunanira. Ndabashimire nyakubahwa ministre, mbifurije urugendo rwiza, muzadusize u Rwanda n'abanyarwanda. Yego, urakoze cyane.